iratwara igikombe cya champion cyangwa iratwara bibiri kuko APR yo iri pimivuga ngo icya champion turimo n'icya mahoro turimo Rwamagana irarwana gutamanuka mu buryo buri rwemesha w'umuhanga cyane ikipe nziza ikipe Rwamagana ni nziza nini tuza kwigeraho ndaza kubaha imibare y'abamwe muri barutayizamu bayo tangiraho Hari umusore witwa umurundi witwa Nduwimana Romeo bakunda kwita Lumi bakagira wa muzayirwa witwa Cedric Lisombo Cedric Lisombo Yesu wo yego reka mpere kuri umurundi kuko niwe nibuka imibare ya hafi bose baje muri mu mikino kwishyura Moshe uyu murundi afite ibitego bitanu muri championa afite ibitego bibiri muri Peace Cup afite assist 9 uno umuntu waje muri phase retour yego afite ibitego bitanu muri championa yatsindiye Rwamagana muri imikino retour yakiniye afite ibitego bibiri yatsindiye mu gikombe cy'amahoro akajya n'imipira 9 atanze ivamo ibitego ne assist uruhare mu bitego 15 uno Burundi ndi kuvuga bakuba no mutipe wambara nimero 13 abantu bari barwamagana bara umutipe ushingwe gutya mu w'inzobe ufite akantu kagapenki ariko hari umukinnyi rutayiza mu Rwamagana mfite amakuru 110% ko mu buryo butubahirije amategeko yamaze kugurwa n'amafaranga yari Warutaiza, urutaiza muri abo ngabo turi ko. Eh, yaguzwe nandes. Ni kipe ya, ni kigare. Eh. Yamaze kugura deja. Nama faranga yari na kontra. Nesti ya azaba ni Kigali. Kigali. Ubu abona ari muri abo. Eh. Amakuru bifite. Ariko icyo nshaka kuvuga ni iki? Eh. Deja uhere kuri iyo mibare yo mu Burundi. 5 assist 9. Eh, 5 championa, 2 mu gikombe cy'amahoro, assist 9. Urumva naga ari umuntu wo kuminimiza ibyo byo byo. Yego. Ujya kuri Cedric Lisombo na wari muri ibyo ngibyo. Kuko Cedric Lisombo ni na utsinda cyane kurusha uwo Murundi. Cedric Lisombo ari utsinda cyane kurusha uwo Murundi. Urumva deja nubwo ntazi imibare y'ikivuga ariko ibyo byose afite ibitego bitari munsi ya y'ibitego wenda nka 7 nawe niba uwo nguwo utsinda gahoro kuri wafite 5 seke uwo Murundi kenshi utsinda ashobora kuba afite nka 7 cyangwa 10 duherere aho ngaho kwizigira yego mu by'ukuri abo ntago ari abantu waminimiza ngo uvuge ngo uri APR yego uri APR intego ziratandukanye ariko kuri Rwamagana twabonye umukino ubanza bigasaba kugira mu minota ya nyuma uwitwa nije na Clement Gatabara agatabara Michel Zamina gari ekipe yo kuminimiza gari ekipe yo kuminimiza ni nawe mpamvu ekipe ya APR Football Club nayo ifite akazi ariko uko byagenda kose izina APR rishobora gupeza ski abantu bakaba bashobora kwihagararaho bagasunika ariko akagozi kakaza gucika kuko izina ryitwa APR izina ryitwa Rwamagana uyashyize ku munzani ntago yo aho bihengamira turahunga ibyo ari byo byose navuga ngo rero ikipe twa APR nayo ntize ku minimiza cyangwa se kuzuzestima adversaire twa Rwamagana ngo bavuge ngo ni Rwamagana ngo twayitsi oya nje na kukanu yifuzaga kunganya ruvu yanga kuri Rwamagana Bwana Cedric Lisombo afite ibitego 6 kimwe yatsinze AS Kigali atsinda 2 Gasogi United atsinda igitego bita Rayon Sport Gomva atsinda ibitego 2 ikipe ni iyihe Chris yanditse ngo versus Rwamagana ari ahantu yibeshye Nada kudufasha Chris De Gea uramuzi ukora icyumvikana aho ngaho kuko ari umukinnyi w'imikino minini Voilà. Gutsinda Rayon Sport gatsindiye Gasogi turebye umwaka wa mikino yemerajya ku ruhande rw'ikipe ya APR ho mbere na mbere wenda icyo umuntu yahereza credit wenda turebye no ku ikipe ya Kiyovu Sport ni amakipe yabashije gusurvivinga muri crisis zigiye zitandukanye mu buryo buri staff technique mu bijyanye n'abakinnyi rero kuba bageze kuri uno munsi wa nyuma bakirimo barahangana turavuga umunsi wa kabiri wa nyuma ubwo uhita ubona nyine icyo mu makipe yari yaritegure muri uno mwaka ku ruhande rw'ikipe ya APR kuva muri icyo gikombe cy'amahoro uyitwaye neza imbere y'ikipe ya Kiyovu Sport ibyo ni ibibasunika muri uno mukino amahirwe yose ashoboka araza kujya mu ngufu zose z'icyo turimo turabona Cedric Lisombo ni watsinze Sunrise wenyine yayishose bibiri Rwamagana
Aperi ibintu bice bisunika muri uyu mukino gutsinda uyu mukino ikintu cy'ambere harimo cyo sadya yavuze kijyanye no kurwamagana yayisuzuguye uyu mukino banza. Match bitego biri kuri 2 narayirebye. Bitatu bibiri. Namanuka n'icyo gihe ndabyibuka n'aca no umuntu bita Taifa Bruno ubu ngo muri leta z'umwe za Amerika. Yego. Ni bitatu bibiri byabereye ingoma. Match banza yanatojwe na uyu wese yari n'ari capitaine utayizamo n'icyo cyangwa cyangwa twisengera. Match yaragoye cyane mu byukuri. Icyo niyo kimwe icya kabiri ikipe ya Peri ubu ngubu irimo irarwana mu kuvuga ngo irimo irarwana no kuvuga ngo dutsinde ariko ducungire hafi n'umwanzi wacu tunasenge hirya hariya bihengame ubu ifite ibyitwa Nyagatare nabyo byarayeyo baza bashinzwe gutanga raporo ngo Sanders igishyizemo cyangwa se match yarangiye baza kumva radio Rwanda reke biyohereje intumwa barashaka intumwa ugende mu turebe Sanders muri system Sanders yari kwitwara neza irimo irabikora cyangwa nyarugenge kigiyemo cya Sanders cyangwa se n'ikigiyemo irimo iracungira rero Nyagatare hari agorogota kuko irabizi neza ko gutsina match yabo ntago bihagije ubu ngubu kuri APR. Nibyo byawe ndicyo uhora tuvuga ntago APR gutwara igikombe cya champion naho ngubu biri mu biganza byabo. Birasaba yuko uwo bari imbere atakaza. So Sanders rero bazaba bayihanze amaso cyane. Ikipe bita Rwamagana Pelletizer mu bita Romeo Nduwimana. Sio yavugaga. Nduwimana Romeo. Nduwimana Romeo. W'umurundi. Yatsinze Marina atsinda na Mukura. Ikindi cyari gihari muri APR makuru nakuragayo nuko Fanda Chairman rwose retonaje nari Baraka Muganga nyuma yo kuva mu nama y'iminsi itatu irimo kubera i Kigali kigeze aho urayizi. Ikindi gikomeye cyane. Gahunda yari ihari nuko yagomba guhura n'abo basore akabibutsa yuko igikombe cy'amahoro bakoze ibyo bagombaga gukora kandi rwose baranabashimiye akababwira yuko ngo iki gikombe cya shampiyona izi match ebyiri ngo bagomba kuzitsinda batitaye ku byo Kiyovu Sports yakoze nicyo kintu cya mbere undi APR isabwa tsinda udategereje ibindi bizaza nyuma yuko nawe watsinze izabo so navuga yuko ikindi cyavuzwe muri APR ikipe ya APR uyivuga ntabwo ushobora kuvuga APR ngo usigare Rayon Sports biragendana Rayon Sports iracunga Rayon Sports iravuga ngo Rayon Sports sinabwiye ngo ndaza kubabwira ibyayo ikindi cyavuzwe muri APR ngo ni abantu ngo bashobora kuba ngo barafunzwe iminsi yashize yego makuru yagiye hanze avuga yuko ngo hashobora kuba harafunzwe Eto na team manager na docteur ari na docteur wape ibyo niyo barafunzwe nta official statement ya pere twabonye abantu nagiye bumva ibintu ngo byitwa ngo bashimuse umuntu naje gusanga ayo makuru ari ibinyoma urumva nta official statement ya pere twabonye ahubwo ariko ibintu byavuzwe niba ari mind game niba ari ibiki simbisi urumva ariko byaravuzwe ibyo bintu hari n'abagenzi bacu babitangaje mu minsi yashize ubwo njyewe niba koko byarabaye mbitegereje kuzabireba ku munsi w'ejo niba badahari koko abo bantu bavuzwe tuzabashakisha urumva niko tutatanga official statement tugomba kureba kuri touchline team manager akenshi iyo ndimo kureba match za APR ntabwo bari muri santimetero nyinshi cyane uvuye kuri njyewe nawe nzareba niba adahari doctor wa APR nawe nzareba niba atavura abakinnyi kubera ngo nuza atangira gushyiramo kantu bita question mark vuga ni wenda wa mugandi wa rwose bara handi hano ariko ubundi ikipe imeze neza cyane nguko bakinnye match ya Kiyovu iya ritime ngo niyo mpaka kuzasuza ku itegereje tubakira na Rayon final umugabo bita Theo bose babireba yari ni imyenda irimo aravuga ngo kubita utababarira aba Rayon ngo ntibifuza kumva no kubona marini bagomba mu kwihananura uyu munsi ngo bagomba kuyikubita yazajya yinyagambura bakubita ibumoso yakwinyagambura bakubita iburyo urumva marine bakayiha kuyikubita bayiteruye bayiteruye Rayon Sports imibare yayo iravuga ngo APR ntawamenya ishobora gutikira niyo nashaka kumva urumva ati ishobora gutikira twaba turi yatsindira match ebyiri atubundi niyo iby'igikombe wenda tutabwa ngo dufite ijambo rinini twe nitukayisoza imbere niturangiza imbere yapfuye tukayisoza imbere sezo yacu tukaba bibaye tukaba twakubise marine aba Rayon tuzaryama dusinzi tukaba twicaye eshatu dufitanye urubanza ihuye tuzisobanura none tuzisobanura tuzipima ati turashaka kuyirangiza imbere
tugakubita Marine tukayimanura ubundi babarayongo bantu kwibasira umuryango wari kumanura Marine abarayo nako baranga naje kwibasira umuryango ngo nako babara ngo Marine n'ibimbaro tujyamo ngo Marine mujye kugaranyije no muryango abarayo barashaka kugubita umuryango abarayo bakayitsensura ngo bakayimanura abayobozi ba Marine uyu munsi barari muhanga Iyo tenseri ifite ikipe bita Bugesera iyi Bugesera nyina rero amano Bugesera nayo iri muri izi kuko Bugesera iri bungo biri ku mwanya wa 14 n'amato 29 iruse rutsirabiri yamanuka Bugesera yamanuka ifite tenseri igasoreza kwa Kigali Bugesera ne nayo ibagiwe we igasoreza kuri abayobozi mu nzego zitandukanye za polisi za gisirikare mu z'ubuyobozi bw'akarere zaramanutse zaribu zakuzakora muri Bugesera habaye operation ikomeye cyane bavuga bati ntabwo mugomba kugenda murabura iki iramanutse kongera na Romeo ndu w'Imana bitego bibi Imana zo bihafe bitanu bitanu ni bitanu muri championa so ngira ngo tunako tutabagenje mu kiciro cy'akabiri ruvuyanga n'akabiri bagiwe we mu gamu kiciro cy'akabiri sa cyendi nyagisenyu no kumumena hariya kwa sada